Bene data mukurikiye amateraniro ku ikoranabuhanga tubahaye ikaze aho muri hose ku migabane itandukanye. Nubwo hano i Kigali turi muri guma mu rugo, ariko ndizera ko atari hose kandi ntago tuzareka gukomeza guterana. Imana ibaha umugisha. Rero reka dufate umwanya dusenge, ariko mbere yuko dusenga ndagira ngo nsome ijambo rito cyane hanyuma dusenga Imana. Dusanga muri Matayo igice cya 6:25 haravuga ngo nicyo gitumye mbabwira nti ntimukiganyire ngo mutekereze ubugingo muti tuzarya iki cyangwa muti tuzanywa iki, ntimwiganyire ngo mutekereze iby'umubiri wanyu ngo tuzambara iki. Mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya, umubiri nturuta imyambaro? Nimurebe ibiguruka mu kirere, ntibibiba ntibisarura ntibihunika mu bigega, kandi so wo mu ijuru arabigaburira nabyo. Mwebwe se ntimubiruta cyane? Ninde muri mwe wiganyira wabasha kwiyunguraho umukono umwe? Ukomeje icyo gice usanga uyu mwanditsi abereka ko ari ikibazo cyo kutizera. Rero ndagira ngo ntiducike intege muri ibi bihe ubwo abantu bavuga bati tuzambara iki, tuzarya iki, tuzanywa iki, ese tuzatungwa n'iki. Ndagira ngo abamenye Imana bakomere, kubera ko Imana ibizi kandi izi ko turuta ibiguruka n'ibindi byose. Reka dufate uyu mwanya dusenge. Mana, turagushimiye, dushyize icyubahiro cyawe hejuru. Uri Alufa, uri Omega, ntujya urangira kuko wahozeho, uyu munsi uriho kandi uzahoraho. Turagushimira ko ari we muremyi wa byose kandi ari we mucunguzi wa byose. Ijambo ryawe riravuga ngo hanze yawe nta gishobora kubaho kitabeshejweho nawe. Turagushima ko turi mu bo wacunguje amaraso y'igiciro gikomeye kubw'umwana wawe Yesu Kristo. Turagushima Mwami ko wabanye natwe muri iki cyumweru gitambutse, kandi turagushima ko wabaye mu ruhande rwacu. Watanze isezerano uravuga ngo uzabana natwe. Uyu munsi turabibona, turi abagabo bo kubihamya. Watanze isezerano uravuga ngo uzadutunga. Uyu munsi turabibona, turi abagabo bo kubihamya. Watanze isezerano ry'agakiza ryarasohoye mu buzima bwacu, kandi dufite amasezerano menshi atari yasohora, ndetse harimo n'amasezerano y'ubugingo bw'iteka. Turagushima ko uyu munsi uduhaye imbaraga zo gukomeza kukwizera. Twasenga kugira ngo Mwami urebe buri muntu wese aho ari mu bihugu bitandukanye, mu migabane itandukanye. Reka imbaraga zawe zisubizamo abantu ibyiringiro bishya, zibasubizemo ibyiringiro. Reka imbaraga zawe zisubizamo abantu amahoro asendereye, zibasubizemo aya mahoro. Reka imbaraga zawe zisubizamo abantu Mwami umunezero wuzuye, zibasubizemo umunezero wuzuye muri wowe. Reka barimo kwibaza ngo tuzarya iki, tuzanywa iki, tuzambara iki, tuzishyura iki, reka Mwami Yesu ubibutse ko ari we byiringiro byabo, utazigera ubatererana, utazigera ubasiga. Kandi reka abarimo kwibaza ngo ese iki cyorezo cyazadutwara, reka ubibutse ko wabasezeranije kuzabarinda. Reka ubibutse ko wabahaye isezerano ryo kuzabaho na nyuma y'urupfu. Uyu munsi bashira ubwoba, uyu munsi bagira amahoro, uyu munsi bagire umunezero. Reka iri teraniro ribe iteraniro ry'umugisha. Mwuka we wera uzuvugane na buri muntu wese, urebe ibiri mu mutima we, urebe ibimuhangayikishije, urebe ibimuyobeye. Uvugane na buri muntu wese n'ibimureba. Wiheshe icyubahiro muri iri teraniro, kandi izina ryawe rishyirwe hejuru muri byose, mu izina ryawe Mwami Yesu, amen. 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 Imana ishimwe. Kandi muri aya materaniro duhimbaza Imana mu ndirimbo. Ndagira ngo dufatanye n'abaririmbyi turi kumwe hano, turirimbane indirimbo ya 359 gushimisha. Hanyuma namwe mudufashe aho muri hose. Imana ibaha umugisha.
kwizera kwanjye ari guke, kandi iyo ngiye kuneshwa Yesu niwe umfata. Yesu aramfata, Yesu aramfata, akankomeza kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Yesu aramfata, Yesu aramfata, akankomeza kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Urukundo rwanjye rute niba mufata, sinamubu ndiruganye Yesu niwe umfata. Yesu aramfata, akankomeza kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Yesu aramfata, Yesu aramfata, akankomeza kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Ntiyandeka kuko ankunda nubwo ndi mubi, anyishime nubwo nduwe iteka aramfata. Yesu aramfata, Yesu aramfata, akankomeza kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Yesu aramfata, Yesu aramfata, akankomeza kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Iyangundi ubugingo bwanjye kubura, yamucunguje igiciro iteka aramfata. Yesu aramfata, Yesu aramfata, akankomeza kuko ankunda bihebuje, arankomeza. Yesu aramfata, Yesu aramfata, akankomeza kuko ankunda bihebuje, arankomeza. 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 Haleluya. Amen. Ubwo dufata dukomeze akadukomeza
dufatanye guhimbaza Imana. ni inshuti yacu nziza. Haleluya. Atugirira neza iminsi yose no muri guma mu rugo. Twaramubonye umwami w'abantu. Haleluya. Izina ry'Imana rihimbazwe. Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka. bakundwa, Yesu ni inshuti nziza sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka. iminsi yose twamaranye yewe yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, haleluya, yangiriye neza sinzamureka. yampaye amahoro yo mu mutima iteka sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka. twagendanye muri bwinshi arampumuriza, yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka. n'iyo ibibazo bije Yesu ni inshuti yacu, aduhumuriza iteka kandi abana natwe iminsi yose. Ntazagusiga, ntazaguhana, ntazigera gutererana mu makuba no mu byago, kuko ari isezerano ryiza yaduhaye, ntabwo azatureka. Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, n'ukuri yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, mwami wanjye yangiriye neza sinzamureka. niwe tubana iminsi yose, ndafashijwe, yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka. nimugumana mu rugo rwemera ntimuzamureke, humuriza umutima wawe ntuzamureke. Yesu we, Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka. iwe yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yangiriye neza mwami w'amahoro yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, yangiriye neza sinzamureka. ayahambaye yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yangiriye neza iwe sinzamureka. mumanitse we yangiriye neza sinzamureka. Yesu we, Yangiriye neza sinzamureka. icyubahiro ni icy'Imana, Icyubahiro ni icy'Imana, icyubahiro ni icy'Imana we, Icyubahiro ni igira neza, icyubahiro ni icy'Imana we, icyubahiro ni byose icyubahiro ni icy'Imana we, no mu bihe nk'ibi icyubahiro ni icy'Imana we, uri mu ngo zanyu icyubahiro ni icy'Imana we, aye musenga icyubahiro ni icy'Imana we, ko yaratubonye icyubahiro ni icy'Imana we, icyubahiro ni icy'Imana, bana bacu icyubahiro ni icy'Imana, ibihe byose icyubahiro ni icy'Imana, bana yacu icyubahiro ni icy'Imana we, erega iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana, iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana. humure kuko iyo Mana
mana tubwira ntabwo izadutererana. Erega iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana. ayiwe turasenga imana ikatwumva ntabwo izadutererana. Erega iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana. ayiwe senga senga ntacyo uzabura we senga. Senga senga ntacyo uzabura. ayiwe senga no mu rugo irakumva ntacyo uzabura we senga. Senga senga ntacyo uzabura. ayiwe senga izaze idutabare ntacyo uzabura we senga. Senga senga ntacyo uzabura. ayiwe ntacyo uzabura senga. Ntacyo uzabura senga. amina. Amen. amen. Hallelujah. Amen. abaririmbyi imana ibaha umugisha cyane, baririmbye ngo senga no mu rugo irakumva senga. Imana ishimwe cyane, imana yacu ibera hose icyarimwe. Mbere y'uko twakira umwigisha wacu ngo dukomeze kwiga inyigisho tumaze iminsi twiga, ndagira ngo mbahe itangazo rimwe. Inyigisho z'abana muzakomeza kuzisanga kuri channel ya YouTube y'urubyiruko Youth Union EAR Remera, mujyeho murazisangaho icyongereza n'ikinyarwanda, kandi tuzakomeza no kubibarangira ku mbuga duhuriraho. Imana ibaha umugisha. Reka twakire mwigisha wacu. Amen. Ndabasuhuze mwese aho tugiye gufatanya ijambo ry'Imana, abari hafi n'abari kure, abakurikira ubutumwa mu gitondo n'abari bukurikire nimugoroba, ariko ndavuga nimugoroba hano. Mwese Imana ibaha umugisha. Turakomeza mu nyigisho yacu, ariko ndagira ngo nubundi mbanze nongere nshimangire, nongere nihanangirize, nongere nihanganishe abantu mwese ngo mukomeze kwirinda kugira ngo turebe ko twarwanya iki cyorezo cya COVID-19 tukazagitsinda. Ariko mugumane ibyiringiro, nubwo turi mu ruguma mu rugo, Imana iri kumwe natwe, kuko ntabwo Imana yigeze dusezeranya ko tutazahura n'ibibazo, ntabwo Imana yigeze dusezeranya ko tutazahura n'ingorane, ariko hari ikintu kimwe yadusezeranije, nuko izabana natwe. Iravuga ngo nuca mu muriro ntuzashya, nuca mu migezi ntizagutembana, nuca mu mazi ntazakurengera, kuko nzaba ndi kumwe nawe. Bikubwira ngo ntabwo Imana yadusezeranyije ko tutazaca mu muriro, ntiyigeze dusezeranya ko tutazaca mu mazi, ntiyigeze dusezeranya ko tutaba mu migezi. Icyo yadusezeranije nuko izabana natwe. N'ubu Imana iri kumwe natwe, mukomeze mubane nayo muri guma mu rugo. Kandi mwibuke amagambo nababwiye, babwira nti rimwe na rimwe hari igihe Imana idushyira mu rugo ikadufungira ahantu kugira ngo ibane natwe. Yafungiye Yona mu nda y'ifi, avamo afite imbaraga nini, we abwiriza ubutumwa. Yafungiye Daniyeli mu rwobo rw'intare, azamukamo umwami amenya yuko Daniyeli afite Imana. Yafungiye Shadaraki na Meshaki na Abedenego mu itanura ryaka umuriro, basohokamo Nebukadineza yamenye yuko hari Imana idusanga mu muriro. Mugumane n'Imana rero, ibindi bisigaye byose Imana izabikora mu gihe cyayo. Kandi nongere mbibutsira ijambo rivuga ngo Imana niyo ifite mu biganza byayo ibihe byose. Na kronometre, isaha yo guhagarika iki cyorezo, umunsi Imana yagihagaritse muzamenya ko yagihagaritse, kandi muzatangara kuko izagaragaza ko ari Imana. Imana ibaha umugisha rero, mugumane ibyiringiro. Ariko tubanze dusenge Imana. Turagushimye Mwami Mana yacu, reka umuntu wese urimo kumva ubutumwa abone umugisha wawe. Reka urwaye wumva ubu butumwa uramburira ikiganza cyawe kumukoraho aho yaba arwaye hose, nazamure kwizera ko kukwerekezeho, kandi nazamure isengesha asenga, ntaze kubura igisubizo cyo gusenga kwe. Reka uwihebye wese ufite ibibazo bimurenze azamure kwizera ko yibuke kuri Imana isubiza gusenga, nasenga ntabura igisubizo cyo gusenga kwe, umusubizemo ibyiringiro. Reka uwumva ubu butumwa akiri mu byaha, tari yakwakira Mwami Yesu Kristo nk'umucunguzi n'umwami we, ukore ku mutima we kubw'imbaraga z'umwuka wawe wera, kugira ngo uwo nguwo nawe akumenye yinjire mu bwami bwawe. Mwuka wera rero tuguhaye rugari, ngaho tegeka, ngaho kora ku buzima bw'abantu, uhindure byose bishya, uhesha umwami wacu icyubahiro, uha ubwoko bw'umugisha, mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo. Amen.
uyu munsi turakomeje mu nyigisho yacu y'icyacumi, amaturo, ubukire n'umugisha. uyu munsi turibanda cyane kuri kariya gace ka nyuma kavuga ubukire n'umugisha. nkuko tumaze iminsi tubireba, ubundi icyacumi n'amaturo ni agace gatoya cyane kagaragaza ubusonga bwacu mu by'Imana yadushinze, ariko bigaragara neza yuko abantu benshi uburyo bigishijwe icyacumi n'amaturo, babwiye ko nutanga icyacumi Imana izaguha umugisha, babwiye ko nutanga icyacumi Imana izakubita indyanyi ku bwawe, babwiye ko nutanga icyacumi Imana izagura imbago zawe. Iki ni ikintu dukwiye gutekerezaho. Ikibazo dukwiye kwibaza ni ukwibaza ngo ariko se koko nibyo yuko gutanga icyacumi bihesha umugisha? Ariko se koko iyo dutanze icyacumi Imana yagura imbago zacu? Ariko se koko nuko nguko bigenda? Ngira ngo hari igihe tuzafata umwanya wo kwiga iyindi nyigisho nzita gukira mu buryo bw'Imana, kuko hari abantu benshi bazatanga icyacumi ntibakire. Hari abantu benshi bazatanga icyacumi ntibagurirwe imbago, kubera ko hari ibindi bintu bagomba kuzuza kugira ngo ibyo ngibyo bishobore gushoboka. Ariko ibyo ngibyo ntabwo tugiye kubyigaho uyu munsi, ahubwo tugiye gusubiza iki kibazo kivuga ngo ariko se koko gutanga icyacumi n'amaturo bihesha umugisha? Ariko se koko gutanga icyacumi n'amaturo bihesha ubukire? Icyo nicyo gisubizo turi busubize uyu munsi. Ariko reka tubanze dusome amagambo twifashisha. Turayasanga mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 28. Benshi ndabizi bari bategereje ko ndi busome muri Maraki, ariko kiriya gice cyo muri Maraki ntabwo ngiye nkunda kugiheraho. Ushaka kwigisha icyacumi neza ntuzahere kuri Maraki, kuko Maraki abantu barimo kugisha Imana impaka. Imana ikababwira ati ariko nabahaye umugisha ngo waduhaye uwuhe? Imana ikababwira ati ariko mwanyimye ibyanyu ngo twakwimye iki? Ntabwo rero ngiye njya nkunda abakristo bajya impaka n'Imana. Biriya nkuko maze iminsi mbibabwira, umuntu wese uri mu bwami bw'Imana ntabwo ajya impaka na shebuja. Muri Maraki muzarebe kuva ku gice cya mbere kugeza ku gice cya nyuma baba barimo kujya impaka n'Imana. Imana ikababwira bakayigisha impaka, Imana ikababwira ikayigisha impaka. Icyakora ngira ngo wabyigishaho, kubera ko abantu buno munsi niko bateye, nabo bagisha impaka Imana. Ariko Imana ikavuga ati ariko mwa bantu mwe muratinyuka, mwabonye ibumba, niko muri Yeremiya bavuga ngo mwabonye ibumba rigisha impaka urimo kuri bumba. Wowe urinde ngo ugishe Imana impaka? Ibintu warabisomye warabibonye, ariko urajya impaka kubera iki? Ntabwo uri umugaragu wo mu bwami bw'Imana. Muzitegereze uri isi yose niko ikora. Ugira gutyo ukicara ukabona umuntu ari muri Amerika, ari i Burayi, arakritika ibyo abanyarwanda bakoze mu Rwanda. Kandi se wowe urinde ngo ukritika ibyo twebwe twemeje gukora? Twe twabyemeje nk'abanyarwanda, itegeko twaryitoreye, twarishyize, wowe urajya impaka. Impamvu ajya impaka ni iki? Ntabwo ari umunyarwanda, ntabwo agengwa n'amategeko y'u Rwanda, ni umunyamahanga. Abantu benshi rero abajya impaka n'Imana. Niyo mpamvu mbabwira nti yewe sinyankunda kwigisha mbereye kuri Maraki iyo nigisha ku cyacumi. Kubera iki? Abantu bajyaga impaka n'Imana. Ariko iby'Imana yababwiye muri Maraki ni ukuri. Yarabwiye ngo erega mwanyimye ibyanjye ngo twakwimye iki? Mwanyimye ibyacumi n'amaturo. Kubera iki? Muri ibisonga ariko ntimugemura. Ikongera ikabwira ati ariko mwebwe niba mwari muzi ibyo murimo guhomba, nimunzanire ibyacumi n'amaturo byuzuye, murebe ko ntabagomorora imigomero y'ijuru. Aho rero niho abantu bahera bavuga ati ntiwumva, tanga icyacumi n'amaturo Imana irekura umugisha. Ariko narabibabwiye, ntabwo icyacumi n'amaturo ari butukanda Imana ikarekura amafaranga, Imana ikarekura ubukire. Nkuko rimwe na rimwe hari imashini tujyaho, washyiramo igikoroto, wakanda buto ikaguhereza tike, wakanda buto ikaguhereza fanta. I Burayi barabikora, no muri Amerika barabikora. Nta nubwo icyacumi n'amaturo ari agati dushimisha Imana kugira ngo iduhe ibyo dushaka. Oya, ntabwo Imana ikeneye kubyinirirwa, ntabwo Imana ikeneye guhendahendwa. Imana yadukunze tutarayikunda, Imana yaduhaye tutarayiha, Imana yaturemye tutaranabitekereza. Kandi icyacumi ntabwo ari gambling, ntabwo ari casino, ntabwo ari imikino y'amahirwe. Icyacumi n'amaturo ntabwo ari betting. Icyacumi n'amaturo ni ubuhamya bw'ubusonga bwacu, ni icyemeza ko twemera ko Imana ari umwami wacu kandi ko ibyo dufite ari ibyayo. Ibyo twarabibonye, ntitujye kubisubiramo. Reka ahubwo dusome mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 28, niturangiza twige ngo ubukire n'umugisha, icyacumi n'amaturo. Umva uko Imana ivuga, iravuga ngo
nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngo utegeke uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Uzagirira umugisha mu mudugudu, uzawugirira no mu mirima. Hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo mu butaka bwawe n'imbuto z'amatungo yawe, kororoka kw'inka zawe nuko imikumbi yawe. Hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo. Uzagira umugisha mu majya no mu maza. Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe, bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira ndwi. Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose, kandi azaguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Uwiteka azagukomereza kumubera ubwoko bwera nk'uko yakurahiye, niwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ukagendera mu nzira ikuyoboye. Amahanga yo mu isi yose azabona yuko witiriwe izina ry'Uwiteka agutinye, kandi Uwiteka azakugwiriza ibyiza by'imbuto zo mu nda yawe n'ibyiza amatungo yawe n'iby'imyaka yo mu butaka bwawe mu gihugu Uwiteka yarahiye ba sekuruza banyu yuko azaguha. Uwiteka azagukingurira ijuru ububiko bwe bwiza ngo ajya kuvubira imvura mu gihe cyayo, aho umugisha imirimo ikuva mu maboko yose. Uzaguriza amahanga menshi maze ntuzayaguzaho. Uwiteka azaguhindura umutwe ntazaguhindura umurizo. Uzaba hejuru gusa ntuzaba hasi, niwumvira amategeko y'Uwiteka Imana yawe ngo utegeke uyu munsi ukayitondera. Ntuteshuke iburyo cyangwa ibumoso ngo uve mu byo ngo utegeke uyu munsi byose, uhindukirire izindi mana uzikorere. Hanyuma ikindi gice cya kabiri turi bwibandeho kiri mu Bakorinto ba kabiri igice cya 9. Ariko ndavuga ibi ngo ubiba nke azasarura bike, naho ubiba byinshi azasarura byinshi. Umuntu wese atange nk'uko abigambiriye mu mutima we, atinuba kandi adahatwa, kuko Imana ikunda utanga anezerewe. Kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose, kugira ngo murusheho gukora ibyiza byose, mubifite ibishagije muri byose, nk'uko byanditswe ngo yaranyanyagije abakene, gukiranuka kwe guhora witeka ryose. Iha umubi by'imbuto n'imitsima yo kumugaburira niyo izabaha, ibongerera imbuto zanyu zo kubiba, kandi gwiza imbuto zo gukiranuka kwanyu. Namwe muzatungishwa muri byose, ngo mugire ubuntu bwose butuma Imana ihimbazwa. Kuko uwo murimo wo kugabura utamara gusa ubukene bw'abera, ahubwo utera benshi guhimbaza Imana, bahimbaza kubw'ubuhamya bw'uyu murimo mwitangiye, mukemera kugandukira ubutumwa bwiza bwa Kristo, mukagira ubuntu bwinshi bwo kubafasha no gufasha abandi bose. Kubw'ubuntu bw'Imana burushijeho kuba muri mwe, nicyo gituma babasabira no kubakunda cyane. Imana ishimirwe impano yayo nziza itarondoreka. Haleluya. Ikintu cya mbere tugiye kubona hano, twabonye ko 10 n'amaturo ari igipimo cy'ubusonga bwacu. Ariko ikindi tubona muri Bibiliya, igisonga cyiza cyatunganiye shebuja, iteka ryose shebuja arakigororera. Hari inzira tuzanyuramo kugira ngo tuba batoni b'Imana. Buriya hari ikintu gikomeye abantu batajya basobanukirwa. Aho kugira ngo uhore uhendahenda Imana, injira mu butoni bwayo, ibindi bizajya biza ari inyongera. Mwambwiye ngo amen. Ariko kubera yuko nicyo kintu abantu benshi batasobanukiwe, usanga aho kugira ngo babe mu butoni bw'Imana, bashaka utuntu duke duto, Mana ndatanga 10 nawe mpibingibi. Ariko ikirutaho watura mu butoni bw'Imana, kandi Imana yatubwiye inzira ducamo tukinjira muri ubwo butoni. Umva hano mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 28, ayi ni n'amagambo agaruka kenshi, no mu Balewi 26 bagarukaho, no mu bindi bice byo mu Gutegeka bakatubwira ngo niwumvira amategeko n'amateka y'Uwiteka, Uwiteka azakwishimira, Uwiteka azagushyira imbere, Uwiteka azakugira umutwe ntuzaba umurizo, Uwiteka azakugenda iruhande, Uwiteka azakurengera, ngo azakurinda nk'uko umuntu arinda imboni y'ijisho rye. Haleluya. Kuko iki nicyo kintu abantu batarasobanukirwa. Aho kugira ngo bashake ubutoni bw'Imana, hari ikintu Imana yavuze ngo mushake mu maso hanjye. Niko Dawidi yanditse aravuga ngo Mana, ngo waravuze ngo dushake mu maso hawe, ngo none mu maso hawe turahashaka. Ariko nsigaye narabonye ikintu gikomeye. Abantu benshi aho gushaka mu maso h'Imana, aho kugira ngo bayirebe mu maso, aho kugira ngo bayishake, aho kugira ngo bakundane nayo, bashaka ibiganza by'Imana.
bishakira imigisha ariko badashaka Imana. Mbivugira iki? Uzareba abantu benshi iyo bakiri abakene barasenga, iyo bakiri abakene baza mu rusengero, iyo bakiri abakene baratura, iyo bakiri abakene barumvira, iyo bakiri abakene usanga ari abantu, ariko iyo amaze gukira ushobora kumubwira ko ariko iyo Mana muhora mutubwira, ariko iyo Mana muhora mudukangisha. Nicyo cyatumaga umwanditsi mu migani yaravuze ngo Mana uzandinde, ntuzampe gukena ntaziba nkatukisha izina ryawe, ariko ntuzampe gukira nkarengwa nkajya mbaza ngo Uwiteka ninde. Kuko abantu benshi nuko bameze, kuko abantu benshi nuko bagenda, ntabwo bazi gutura mu butoni bw'Imana. Kandi inzira yo gutura mu butoni bw'Imana si ugutanga amaturo. Inzira yo gutura mu butoni bw'Imana si no kujya mu rusengero. Inzira yo gutura mu butoni bw'Imana ituma n'ibyo bindi byose ubikora. Ntabwo ibyo tubikora ngo tuba abatoni b'Imana, ahubwo tubikora kuko turi abatoni b'Imana. Mujye mubicurukura. Ntabwo ntanga icyacumi kugira ngo Imana inkunde, ahubwo ntanga icyacumi kuko Imana yankunze. Ntabwo nza gusenga kugira ngo Imana inkunde, ahubwo nza gusenga kuko nje gushaka Imana nkunda, nkaza kuyifatanya n'abandi. Ibintu twarabicuritse, ibintu twarabyoretse, ariko ndagira ngo muri kino gihe tubicurukure kandi twumva aho byose bihurira. Urumva Imana iravuga ngo niwitondera amategeko n'amateka yanjye ukagendera mu nzira zanjye nk'uko nazitegetse, harimo n'ibyo byo gutanga icyacumi, ngo iyi migisha yose izakuzaho. Niyo mpamvu nababwiraga nti buriya icyacumi ni akantu gatoya cyane mu bintu byo kunezeza Imana. Ni akantu gato cyane, ntimuzanakagire na kanini. Muri bukari igihe umupfakazi umwe yigeze gutanga igikoroto kimwe, Yesu yicaye aho baturira iruhande rw'igiseke, abwira abigishwa bati mubonye kuri ukuntu abantu batura, aturiya mupfakazi utuye igiceri, biriya turo rye riraruta biriya binote by'abariya bakire. Ati kuko bariya bo batanze ibibasagutse. Bivuga ngo gutanga inote ya 5 nkoze mu mufuka nkakuramo inote ya 5, mfite ibinote nk'ibyo mfitemo, hagira gutya nkavanamo umuzingo w'ibinote nkakuramo iya 5 nkayishyiramo. Imana iravuga ngo yari afite ibihumbi 200 mu mufuka, gukuraho 5 ntabwo ari ikibazo. Ariko uyu mupfakazi we ngo yatanze ibyagombaga kumuramutsa byose. Bivuga ngo uyu mupfakazi yavuze ngo Mana, sinzi icyatumye uriya mupfakazi atanga ibyagombaga kumuramutsa. Aravuga ati ariko Mana, sinzaza imbere yawe imbokoboko, kuko nubwo ndi umupfakazi, nubwo ndi umukene, iki nari kugura umugati n'imboga nikikunezeze, ndemera ko ndi igisonga cyawe mu duke twanjye. Yesu amutangaho urugero. Kubera iki? Kubera yuko ntabwo ibyo dutanga ubwinshi bwabyo sibyo bitugira abatoni b'Imana, ni umutima. Nimwumvira amategeko yanjye n'amateka yanjye muzarebe neza muri Bibiliya niko bigenda. Zaburi ya 1 iravuga ngo hahirwa umuntu utajya mu nama y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Ngo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, ngo amategeko y'Uwiteka niyo yibwira ku manywa na nijoro. Ngo azahwana n'igiti cyatewe ku mugezi, ngo cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo, ngo ibibabi byacyo ntibyuma, ngo kandi icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Ariko ibanga ni irihe? Amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, amategeko y'Uwiteka niyo yibwira ku manywa na nijoro. Iby'Imana yategetse byose, byaba binini byaba bitoya, nta bijya impaka, ni igisonga, ni umugaragu wumvira. Muzarebe no mu butumwa bwiza bwa Yohana ko abantu benshi bakunze kuvuga ngo ariko ibyo ngibyo ngo ni isezerano rya kera. Nababwira ntoya, murabyibeshyaho. Mu butumwa bwiza bwa Yohana Yesu yaravuze ngo umuntu nankunda azitondere amategeko yanjye, ngo kandi uwo nguwo, ngo umuntu niyitondera amategeko yanjye, ngo nzamukunda na data azamukunda, tuzaza aho ari tugumane nawe. Iryo ni isezerano ry'umugisha, kuko umugisha uruta iyindi ni uguturana na nyiri imigisha. Umugisha uruta iyindi ni ukugira Imana ituye iwawe, kuko wumvira amategeko yayo ukerekana kuyikunda. Abantu benshi barakubwira ngo nkunda Imana, uyikunda ute wirirwa ujya impaka nayo? Kuko aka kantu tumaze iminsi twiga ko icyacumi n'amaturo ni akantu gato cyane, ni nk'agatonyanga mu nyanja y'ibyo tugomba gukora twumvira Imana. Ikintu cya mbere kizakubwira ko wumvira Imana uyubaha ni ukutajya impaka nayo. Ubundi nibwira ko mu gihugu cy'abantu batekereza neza ntawe ujya ajya impaka na shebuja.
ndibaza kuko muri kino gihe twe tugendera kuri guverinoma ziyoborwa n'abaperezida. Mu gihe cy'abami ho rwose iyo umwami yavuga gukongeraho ijambo yabaga ari impamvu yo kukunyaga, ariko n'uno munsi simpamya ko ari abantu bashobora kugisha impaka perezida. Atanze itegeko aravuga ati ibintu muzabikore mutya, utari kunya ko wa perezida agiye simbyemeranya nawe. Nibwira kuri ministre uwo munsi wararuvuyeho kuko ni perezida. Twebwe turi ibisonga by'umwami ntitujya impaka nawe. Umugisha wacu uva mu kumvira kuko ibyo dukora nibyo bigaragaza ubusonga bwacu. Ibi rero bituma bikubwira ngo niba tugarutse kukwemera ko Yesu ari umwami, niba Yesu ari umwami, ibyo utunze nawe ubwawe biri mu butware bwe nk'uko twabibonye. Umwami agutegeka ku byawe no kuri wowe, akagutegeka kugeza no mu rugo rwawe no ku bana bawe kuko ni umwami. Kandi umugisha, turimo turareba ikintu cya mbere, umugisha wa mbere ni ukunezerera, ni ukunezeza Uwiteka. Kalebu na Yosuwa igihe Abayisiraheli bari bavuye muri Egiputa bageze mu butayu, bageze hafi y'igihugu cy'amasezerano, bagiye gutata igihugu bavuye baravuga ati twabonyeyo imidugudu miremire, twabonyeyo n'abanaki. Ariko Kalebu na Yosuwa baravuga ati rega mwebwe muribeshya, ubwo Uwiteka atwishimira, ubwo Uwiteka atwishimira, ubwo turi abatoni b'Uwiteka, bariya banaki n'iriya midugudu miremire tuzabirya nk'umutsima. Ni ikintu gikomeye cyane tugomba gusobanukirwa, kuko mu byo tugomba guharanira mu buzima bwacu, haranira kuba umutoni w'Imana, haranira kuba umuntu Imana yishimira, haranira gukora byose kugira ngo Imana yishimire kukuragiza ibyayo, kuko twebwe turi ibisonga, kandi ibisonga bikiranuka nibyo binezeza Imana. Amen. Icya kabiri, ndimo ndagenda ngana kuri wa mugisha n'ubukire, ko maze kubabwira ikitugira abatoni b'Imana. Reka noneho turebe ikintu kiduhesha umugisha. Hari ikintu twabonye udutangira kwiga iyi nyigisho. Muribuka umugabekazi wa Ethiopia yaje kwa Salomo kumusura. Twabonye yuko ubundi muri protokoli, muri gahunda, mu mikorere ya cyami, umwami iyo yazaga gusura umwami wundi yagombaga kumwereka ko atari umukene, akaza yikoreye ibintu biremereye bitubutse. Muribuka igice twasomye baravuga ngo umugabekazi wa Ethiopia ngo yazanye n'ubuyobozi bwinshi, ngo azana n'ingamiya, ngo azana n'ibintu byinshi by'itaranto z'ifeza n'iz'izahabu, ngo n'imibavu myinshi, ibikomeye byose umwami yashoboraga guturwa yabizanye ku bwinshi. Ariko muzasome neza mu gitabo cy'Ingoma, Salomo nawe agiye kumusezerera ngo yamuhaye inshuro 7 ibyo yari yazanye. Bivuga ngo wazanye biriya ushaka kunyereka ko ukomeye, henga nze nkwerekeye yuko nkomeye kurushaho. Ngo amuha inshuro 7 ibyo umugabekazi yari yazanye. Bivuga ngo umugabekazi yaje yikoreye azaniye Salomo, hanyuma Salomo arahindukira aramubwira ati oya, ntabwo ushobora kumpiga, waje kunyereka ko iwanyu muri Ethiopia mukize, henga nkwereke ko hano Yerusalemu dukize kurushaho. Ngo amuha inshuro 7. Ibi rero ni ikintu gikomeye abantu batajya bumva, ngo bumve yuko ari amagambo yose Imana ivuga ngo erega nuzana bikeya nzaguha byinshi. Muribuka amagambo twasomye mu Bakorinto ba 2, aravuga ngo ubiba bikeya azasarura bike, ngo ubiba byinshi azasarura byinshi. Kubera ko niba uhaye Imana bikeya, ubwo nayo izagusubiza. Urumva niba tugendeye kuri principe ya Salomo yo kuvuga ngo wahaye umwami, umera nk'umutsinzi igitego, kugira ngo akwereke ko ari umwami azagutsinda 2. Ukurushaho guha umwami niko arushaho kuguha byinshi. Nimwitegereza muri Bibiliya muzasanga yari principe y'Imana. Yazaniye Salomo ibintu byinshi, Salomo muha byinshi kurutaho. Ari inkuru nigeze gusoma ngo umwami umwe yaragendaga, hanyuma ahura n'umuturage mu baturage be ajyanye umuceri ku isoko. Aramubwira ati ariko wampaye kuri uwo muceri wawe, uramubwira ati uyu muceri wanjye ndawuhambiriye umujyanye ku isoko. Ntabwo yarazi ko ari umwami bavugana. Ahuye n'umuntu ugenda muri za modoka zabo za kera warigendagamo, sinzi bazitaga ngo ni igare. Igare rigenda, abwira umugaragu ati genda umbwire uriya muntu ampe kuri uriya muceri. Unaramubwira ati se umuceri wanjye ngufateho nkuhe uriya mukire ndamuha umuceri.
uravuga ati yambwiye ngo daha kuri uwo muceri umuheho. noneho unageze aho ngaho aravuga ati ibyo byose niba ashaka ko ndaha ku muceri wanjye, amudahira gakeya hanyuma arakamuha. twaravuga ati arashaka kunyicira isoko, ibiro byanjye nabipimye, umuceri wanjye ngujyanye ku isoko, amafaranga nayabariye, none mbikatemo kabiri nk'umukire. agafuka arakamushyira, undi aterura agafuka kangana nako kuzuye ifeza. aramubwira ati genda umumpere umubwire ngo wakoze. afunguye abonye ifeza irimo, aravuga ati iyo mbimenya uyu mufuka wose nkaba nawumuhaye. kubera iki? n'Imana nuko ikora iteka ryose, ntushobora guhiga Imana mu kuyiha. ngewe njya mbibwira abantu, kera nkiri umuseribateri nasomye aya magambo icyacumi, nasomye ariya, ariko ngewe nta nubwo nasomye igice gitoya, kuko nkunda gukurikira ibintu nkabihera imuzi. n'izi nyigisho ndimo kubigisha niho nazisobanukiwe neza. ariko nanjye mbwira Imana, umva rero Mana, ibyo kugukiranukira byo nabifasheho icyemezo kuva umunsi nakijijwe, ko ngewe buriya nkikizwa nakijijwe mu buryo bw'ubuharamagara, niko nabyita. ndi mu bantu bandikiye Imana ibaruwa. nkimara gukizwa nandikiye Imana ibaruwa, ndabibwira ngo Mana, warakoze kumbabarira ibyaha byanjye, kandi nguhaye isezerano nta cyaha nzasubiramo nkigambiriye. ujye uyobora ubuzima bwanjye ubutegeke, ndabukweguriye bwose, ngewe ubwanjye n'ibyanjye byose untegeke, nkubere umugaragu, umbere umwami, kandi nzajya nkubahisha ibyo uzampa byose. ariko icyo ngicyo cyo nari nageretseho nk'iby'uriya muntu. mbwira Imana, ngo rero Mana, hari ibintu ndambiwe muri ubu buzima bwanjye. nari mfite umuntu witwa Nyirinzu, uza mu gitondo ku idirishya toko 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 toko, yewe naje nje kukubwira yuko nazamuye ubukode. ariko si umugabo ntashobora kureka ngo nisinzire, yagiye aza kumanywa. mbwira Imana, ngo rero ngiye kujya ntanga icyacumi, ariko nzarongore nta muntu nkomangira ku idirishya. nagiye kurongora, Imana yarabikoze, yarabirangije. ndenda kubabwira, icyo usezeranye n'Imana igukorera ibirenzeho. uzayiha bikeya, izagutuburira. nibyo Pawulo yandikiye Abefeso akababwira ati rega, iriya Mana yacu iha umubi by'imbuto n'imitsima yo kumugaburira, niyo izabaha, ibongerera imbuto zanyu zo kubiba, kandi igwize imbuto zo gukiranuka kwanyu, namwe muzatungishwa muri byose, ngo mugire ubuntu bwose bituma Imana ihimbazwa. urabona, uba usubiye muri aya magambo, sifite umwanya wo kuyasubiramo, ubaze amagambo Pawulo akoresha. Imana izabongerera, Imana izabatuburira, Imana izabagura. iteka ryose iyo ugendanye n'Imana ntushobora kuyihiga mu gutanga. ukiranuka muri bikeya ikakuraga byinshi. niko Yesu yigije ngo uwakiranutse muri bikeya azaragwa byinshi. twarabibonye mu gihe twigaga iby'ubusonga. Imana yacu nuko ikora, igusaba gukiranuka muri ibi bikeya ukazaragwa ibisumbaho. kuko n'ubundi reka mbereke, kwakira Yesu nk'umucunguzi n'umwami wacu ni ukwiteganyiriza. niyo mpamvu njya nkunda ukuntu Pawulo yasengeye Abanyefeso. hari amagambo buriya Pawulo yandika ukavuga ngo uyu mugabo yari yasobanukiwe iby'ubwami bw'Imana. yasengeye abantu bo muri Efeso mu rwandiko rwe mu gice cya mbere, arabasengera avuga ngo, umurongo wa 15 w'igice cya mbere, ngo nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu mugakunda abera bose, mbashimira Imana urudaca, nkabasabira uko nsenze, kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, ariyo data wa twese w'icyubahiro, ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, bitume muyimenya, ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza, amenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaragabera, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, iziha twebwe abizeye, nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. urumva, iteka ryose Pawulo aravuga ati niba mwari muzi ibyo tubikiwe imbere, uko tuzasa ntikurerekanwa. niko Yohana yanditse ngo nimurebe urukundo ruhebuje data wa twese yadukunze, rwatumye twitwa abana b'Imana, ngo kandi koko niko turi, ngo bakundwa, ngo ubu turi abana b'Imana, ngo ariko uko tuzasa ntikurerekanwa, ariko niyerekanwa tuzasa nawe. ngo uwifitemo ibyo byiringiro yiboneza nk'uko uriya nawe aboneye. turi abantu bafite umurage udashobora kubora cyangwa kugajuka, turi abaragwa n'abaraganwa na Kristo. niko Pawulo yandikiye Abanyeroma. iki ni ikintu cyagombye kudutera umwete, tugakiranuka muri byose, kuko tuzi ko ibyo tubikiwe, ibi ngibi tubyiganira, ibi ngibi dutsimbararaho, ubishaka utabishaka uzabisiga ku isi, ntabwo bazabiguhambana. niyo babiguhambana bizaguma mu butaka, we wagiye. icya kabiri, ubishaka utabishaka hari ubwami bw'iteka.
ugereranije imyaka 100 niyo wayiba mudamaraye hano ku isi ntabwo ingana n'ubugingo bw'iteka tuzabamo dufite ubukire bwose bubaho dushobora guhabwa. Haleluya. Niyo mpamvu icya gatatu nshaka kubabwira ni umugisha w'Imana, niwo nshaka kurangirizaho. Ndagira ngo mbafashe bene data nimumbabarire mu byumve. Umugisha w'Imana urenze V8, umugisha w'Imana urenze inzu ya etaje, umugisha w'Imana urenze tike na viza yo kujya muri Amerika, umugisha w'Imana urenze umugabo cyangwa umugore mwiza, umugisha w'Imana urenze urubyaro, umugisha w'Imana urenze ibingibi tubona, umugisha w'Imana, umugisha w'Imana, umugisha w'Imana ni umugisha w'Imana nyine. Salomo yaranditse mu Migani ibice 10 umurongo wa 22, reka mpabasomere. Aravuga ngo umugisha Imana itanga uzana ubukire kandi ntiyongereho umubabaro. Kuko buriya uyu ni wo mugisha w'Imana nyakuri, umugisha nyakuri w'Imana, umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire kandi nta mubabaro yongeraho. Ubundi ikibazo dufite mu isi, abantu benshi bagenda muri V8 ariko bafite magahinda, batuye mu nzu za etaje ariko baziburiyemo amahoro, bagenda bagiye muri Amerika bibwira ko bagiye kuruhuka imiruho ariko ikabasangayo, ikurirana n'ab'indege bakarwarirayo, bakananirirwayo, bakirangaza. Burya ibyo twita ngo ni ukuruhuka, ngo nagiye ibunaka kuruhuka, ujye uvuga ngo nagiye ibunaka kwirangaza. Kuko uburuhukiro nyaburuhukiro bubonerwa mu mugisha w'Imana. Kubera iki? Kubera ko umugisha w'Imana wo nguzana ubukire ariko ntiyongereho umubabaro, ntiyongereho impagarara, kuko Yesu wenyine niwe mwami w'amahoro. Kandi nta kintu kizaguhesha amahoro uretse kuva mu byaha ukagira ibyiringiro bitangwa n'Uwiteka. Kuko buri ikintu abantu benshi batazi, abantu benshi n'abakize uzaganire nabo bumvi, abafite ubwoba ko ejo bizamera nabi. Niyo mpamvu ahora arundanya, akubaka inzu imwe agashyiramo iya kabiri, akubaka iya gatatu agashyiramo iya kane. Kubera rwose wagarukirije aho ngaho ngo buriya ngo ntiwabimenya, ngo ejo ekonomi ishobora kugwa, ngo aya mazu agahomba. None se bwo nugira 5, 6, 7, 8, 9, 10 yo umutingito ushobora kuza yose akagendera rimwe cyangwa n'intambara ikaza. Ari ibyiringiro bimwe bidashidikanywa. Ni biriya Paulo yabwiraga Abefeso akabwira ngo ndabasengera ngo mumenye imbaraga n'ubwiza bw'iby'Imana itubikiye mu ijuru. Hari ahandi yababwiye aho mu Befeso, Abefeso ngira ngo Paulo yabasengeraga cyane kuko yamaze igihe kirekire. Arabwira ngo rega ndabasengera mu gice cya 3 umurongo wa 14 avuga ngo nicyo gituma mfukamira Data wa twese, uw'imiryango yose yo mu ijuru niyo mu isi yitirirwa, ngo abahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri bugukomezwa cyane mu mitima yanyu kubw'umwuka we, kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera, kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye, muhabwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari n'uburebure bw'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikijyepfo bwarwo, ubwo ari bwo mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa, ngo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'Imana. Nta kintu gihesha amahoro nko kuririmba ngo ubwo umwami Yesu ankunda jyewe ubu nda amahoro. Kuko umugisha Imana itanga uzana ubukire ntiyongereho umubabaro, kandi umugisha Imana itanga urenze ibitubonesha amaso. Icya mbere, Yesu abwiye agura umusore w'umutunzi, yaraje aramusanga ngo yari afite ubukire bwinshi, yari yarageze kuri byinshi uriya musore. Icya mbere yari umunyedini, icya kabiri yari umuyobozi, icya kabiri yari afite kashi. Araza asanga Yesu aramubwira ati mwami Yesu, mfite kashi, mfite ubuyobozi, ndi n'umunyedini ariko nabuze amahoro, numva nta byiringiro mfite by'ubugingo bw'iteka. Aramubwira ati urashaka ubugingo bw'iteka, genda ugurisha ibyo ufite, va mu bubata bw'ibintu uze mu bubata bw'Imana. Genda ugurisha ibyo ufite uha abakene, hanyuma uze unkurikire. Mu yandi magambo uba umugaragu wanjye. Ngo umusore yagiye yababaye ngo ko yari afite ubutunzi bwinshi ariko yari n'imbata yabwo. Ntabwo yari imbata ya Kristo, yari imbata y'ubutunzi. Mwibuka muri Luka 12 Yesu niho yaciye umugani w'umuntu w'umupfapfa, ngo umutunzi w'umupfapfa ngo yabwiye umutima we ngo umutima wanjye ngo mfite ibintu byinshi, ngo bundejeje ndahunitse, ngo tungutunganirwe uryo uryamunezerwa. No mwese ko uyu mugoroba uri bwako ubuzima bwawe ibyo warundanije bizaribwa nande?
ngo kuko ngo ubugingo bw'umuntu, mu yandi magambo amahoro y'umuntu, mu yandi magambo umugisha w'umuntu, mu yandi magambo kunezerwa k'umuntu, ngo ntibigizwe n'ubwinshi bw'ibyo atunze. Ahandi Yesu abaza ikibazo muri Matayo mu gice cya 16 aravuga ngo ariko umuntu byamumarira iki gutunga iby'isi byose ngo ariko akabura ubugingo? Iki rero nicyo mbabwira, umugisha Imana itanga iyo ubaye igisonga cy'ibyawe byose ukabishyira mu Mana. Gutanga icya 10 ntibikugora kuko uri igisonga, kandi ubuzi neza yuko wowe uri igisonga ariko uri mu nzira y'ubugingo bw'iteka. Umugisha rero Imana itanga ushingira ugaruka hahandi aho twatangiriye, kuko burya iteka ryose Imana izapima ibyacu ishingiye aho tuyishyira, kuko burya n'icya 10 n'amaturo ni igipimo, ni test, ni ikizamini. Muribuka umupfakazi w'Isarefati yasanze Eliya ku gasozi. Eliya niwe wahamusanze arimo gutoragura inkwi, aramubwira ati madamu, umugore ntiyarazi ko ari ikizamini, aramubwira ati madamu genda ujye mu rugo umvugire agatsima ukanzanire. Umugore aramubwira ati nshigaje agafu n'uturanguzwa tw'amavuta, ngiye kuvugamo agatsima, nindangiza nkarye n'umwana wanjye, nindangiza nipfire. Eliya aramubwira ati uke, n'ubundi usanzwe uri bupfe, genda umvugire agatsima kanjye ukanzanire nkarye, hanyuma wowe n'umwana wawe mutahe mujye gupfa. Ntabwo ari uko Eliya yamubwiye, ariko ntabwo yamubwiye ngo genda ubanze umvugire agatsima, nimara kukarya ifu yawe ntabwo izabura. Oya, ikizamini. Yaramubwiye ngo genda umvugire agatsima ukanzanire nkarye, ikizamini. Uyu mupfakazi ariko yari yamubwiye ijambo rikwereka ngo yarazi uwo ari we. Aramubwira ngo nkurahiye Uwiteka Imana yawe ko nta fu mfite uretse agafu gakeya nsigaranye, ngiye gukoramo agatsima narangiza. Bivuga ngo yaricaye, umupfakazi aravuga ati okay, ubwo umukozi w'Imana ambwiye ngo ningende nzana agafu, ngo nzana agatsima. Yaragiye agatsima aragakora. Guhera uwo munsi ngo muri icyo kibo ntihabuzemo ifu, no muri rya cupa ntihabuzemo amavuta, kuko ikizamini yagitsinze. Ndenda kubabwira bene data, ubusonga bwacu bugeragerezwa mu by'Imana yadutegetse. Ubusonga bwacu bugeragerezwa mu buryo twumvira Imana. Ubusonga bwacu bugeragerezwa mu mafaranga Imana iduha, kuko buriya butunzi ni test, ni ikibitsanyo dupimirwaho niba turi bisonga bikiranukira Imana. Ariko ikintu gishimishije, Umwami Yesu yabivuze neza, ni naho ngiye kurangiriza. Aravuga ngo nimubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose imigisha izaza ari inyongera. Mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose muzabihabwa nka resituruni. None mwene data wumvise ubu butumwa, umugisha, ubutunzi, icya 10, amaturo, maze iminsi mbibacurukurira, ntimuzongere kwibeshya, ntimukajye impaka n'Imana ku byayo. Imana iravuga ngo mwanyimye ibyanjye, ngo twakwimye iki? Ngo mwanyimye ibya 10 n'amaturo. Ntimuri ibisonga byiza, ariko twamaze kubibona, igisonga cyiza gikiranuka muri bikeya kikaragwa byinshi, kuko nidukiranuka hano ku isi dufite ubugingo bw'iteka budutegereje. Hari imbere hari ubugingo bw'iteka. Imana ibaho umugisha rero, mwumve icyo Imana ivuga, mukigendereho, kuko ngo hahirwa abumvira amategeko y'Uwiteka bakayishimira, ngo abo ngabo ngo bazahwana n'igiti cyatewe ku mugezi, ngo cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo, biba byacyo ntibyuma, ngo ibyo azakora byose bizamubera byiza. Uwo ni umugisha w'ibisonga byumvira Imana yabo. Mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose muzabyongererwa. Dusenga Imana. Ariko muri iyi minsi niba wumva urimo gutsindwa, isubiremo utekereza, utaba umupfapfa, utabikira isi ubutunzi bwawe, kandi imbere hari ijuru n'ubugingo bw'iteka. Turagushimye Mwami Mana yacu, kora ku mitima y'abantu bawe, utwigishe kuba ibisonga by'indakemwa, twigishe kuba ibisonga by'inyangamugayo, twigishe kuba ibisonga binezeza umutima wawe. Kore ku mutima wa buri muntu wese uzumva ubu butumwa, ari uri bubwumva uyu munsi n'uzabwumva nyuma y'aha ngaha,
imbaraga zawe zikorere mu bugingo bwabo, kandi bizagaragarire mu buryo bacunga ibyo wabahaye. Ahasigaye izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze aho turi hose, uhabwe icyubahiro, ubwoko bwawe buhabwe umugisha uzatugeza mu bugingo bw'iteka, mu izina ryawe mwami wacu Yesu Kristo, amen. Dushoje iteraniro ryacu, ndagira ngo noneho muri kano kanya dufatanye ku murongo nk'uko twabimenyereye baduha, dutanga amaturo yacu, twubahisha Imana ubutunzi bwacu, twibuka yuko iki ni igipimo cy'ubusonga bwacu. Dusengera amaturo yacu, hasigaye Imana ikomeze ibaho umugisha, Imana ikomeze ibarinde, Imana ikomeze ibihanganisha aho turi muri guma mu rugo, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turagushimye mwami Imana yacu, reka umugisha utanga urenze uwo twebwe twasaba, reka umugisha utanga urenze uwo twebwe twavuga, ube ku bwoko bwawe. Hari byinshi wasezeranije abakubahisha ubutunzi bwabo, ariko kariya ni akantu gato cyane mu byo wadutegetse, ariko nitubikora bibe urwibutso imbere yawe. Wagure imbago zacu, wagure imikorere yacu, utwungure ubwenge, utwungure ubuhanga, kandi nurangiza ukubita indyanyi ku bwacu, ibi tushobora kutwangiriza byose, ari uburwayi bwaza mu mubiri, ari abambuzi baza, ari abajura, ari ukubura akazi n'ibindi byose, ubiturinde, kuko iryo ni isezerano ry'abakubahisha ubutunzi bwabo bakabisonga by'indakemwa. Umugisha utanga, umugisha w'Imana ishobora byose, umugisha w'Imana Data n'Umwana n'Umwuka wera, ubane natwe twese n'abacu bose ibihe byose ahantu hose, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen, amen.